Mwana, njyewe nsenga Imana ngahemera. Habaye intambara zirashira murataha, n'iyi ngiyi irashira muzasubira iwanyu. Kandi turasaba Imana ngo ibyo mwasize mu rugo hagire uko marayika murinzi akomeza abirinde, kuko Imana yo twiringira ntabwo isinziriye. Rero nkabamenyesha ngo ahangaha kuko ari hato kandi tutagiraho amazi n'imisarani, dushaka kubajyana Nyakabande mu gisare kinini. Kandi uko nta modoka twabona, tugiye gufatanya n'abapolisi n'abasirikare babaje imbere mupaka Nyakabande. Mwihangane mugende n'amaguru yanyu, kuko nta kuntu twabona imodoka zatwara aba bantu bose abafite ye, keretse niba mutahunze. Wahunze ntagiraga amategeko. Twumvikane rero, abana batoya n'abagore bafite inda nkuru, abo ngabo bashobora gusigara ariko bake, abandi mukagenda. Ntabwo nshaka kubaha icyizere ngo turababonera amamodoka. Ukomeretse, abana, umuntu wenda afite nk'abana batandatu, ari umugore umwe adashoboye kubaheka, abo ngabo bari buze kugenda nyuma twashatse kubona intambura yabo. Ariko uri bushobore kugenda nyabuna agende, kuko ushobora kudutegereza nabwo ntitubone intambura vuba. Uyu mubare niho nawubona w'abantu benshi nka gutya. Abandi bari kunyura iriya hirya mu Rwabara, abandi bari kunyura mu Kibaya, abandi bari kunyura Busanza. Dushaka ngo tubashyire ahantu hamwe. Ariko niba uri umusirikare, uramenya uraba utazanye imbunda mu gihugu cyacu. Niba uri umusirikare, iyi mbunda uyisubize iriya yo wayivanye, wongere kubona kugaruka, kuko tunarabashaka, turabacondoza. Ndabamagiriye hatagira uwo dufunga. Nangwa niba muyifite ukabona utasubirayo uri impunzi, ugende wiripotinga ku polisi bayikubikire, kuko ntabwo bari kukugaye ngo wazanye imbunda, kuko wenda niyo wari ufite nyine. Ariko turakugaya uyijanye mu kama. Ntabwo dushaka ngo abantu bagire umutekano muke iwabo, ntibagera Gisoro n'ubundi bagire umutekano muke. Turi kumvikana? Uburinzi bwacu burahagije, nta muntu uzakubitwa, nta muntu uzahohoterwa. Tugiye kubarinda kugeza igihe muzifuza kugira gute, gusubira iwanyu. Ariko izindi ntegura zo turi gutegura turazibamenyesha hanyuma mugeze Nyakabande. Turi kumvikana? None twenda kubaha abantu bo kubafasha kwereka ko muragenda. Nyabuna niwikakaza urasigara hano kandi.